ariko bombi bagiye mu gatebo kamwe. Nimukanguke mwabasinzi mwe, namwe banywi b'inzoga, noneho ngo mucure umuborogo muririre vino iryoshye kuko muyiciweho mu kanwa kanyu. Niyo mpamvu batubwira ngo nk'abigisha mujye mugerageze mutusobanurire ibyo bintu, kuko iyindi biri hahisa hatagaragayemo ngo nibwo buraya, ahubwo hahise handikwa ngo ubusambanyi na vino y'umuce. Urumva ko iyo uvuze ngo na vino y'umuce, ntabwo urubyiruko bakino gihe bahita bumva vino y'umuce ari igiki, ngo na vino yihira ngo byica umutima, mu gihe handi handitse ngo kunywa divayi ikuze n'iyihira byica umutima. Niba Bibiliya ivuga ngo kunywa divayi ikuze n'iyihira, bishatse kuvuga yuko hari andi moko ya divayi atarayihira, cyangwa se hari andi moko ya divayi atarayumuce, hari vino itari y'umuce. Niyo mpamvu nakubwiye ngo urabyumva gute, nuko urinjira mu cyo zavuze ngo hariyo bita vino, cyangwa se hari icyo twita urinjira muri izi ndimi, icyo bita ngo ni vin nouveau, cyangwa se iri no fermenté n'iyindi iri fermenté. Ni ikintu cyo kwitondera, kubera yuko ndi kubabwira ijambo rivuga ngo tumenye ese kuko twe turi abanaziri, ese Bibiliya ihamya yuko turi abatambyi, ese turi abatambyi, ese turi abanaziri. Uzajya ubona imirongo ya Bibiliya washaka kwishingikirizaho ukagira ngo hari ni imirongo iri kugushyigikira yuko kunywa vin ihiye cyangwa se kunywa vino ihiye ngo ntacyo bitwaye. Oya, nyamara kandi uzabona muri Bibiliya yera na Bibiliya ntagatifu ubone nanone ahenshi aho byanditse ko kunywa inzoga ari kizira ku batambyi b'iby'ubwami bw'Imana no ku banaziri, kuko mu isezerano rya kera handitse, reka winjiye nko muri mu Gifaransa handitse ngo le vin peut réjouir le cœur de l'homme. Ubwo ni Zaburi y'ijana na kane ku murongo wa 15. Vin peut réjouir le cœur de l'homme. Wajya muri Yesaya ibice 28 ku murongo wa 7 hakatubwira ngo ariko n'abayuda nabo ngo baradandabiranywa na vino, igisindisha kirabayobeje. N'abayuda nabo kuki handitse ngo nabo? Nuko abayuda bagombaga kuba abatambyi b'iby'ubwami. Iki gisho twagiteguye duhereye ku bibazo isi yahuye nabyo bya Covid, aho abari bararetse ibintu bimwe harimo n'izi nzoga bazijanditsemo, bazinjiramo cyane ku buryo bukaze, ku buryo bukomeye. Ntabwo tuvuga ko ari bose, ariko basigaye ari intwari bakabasha gukomeza kubyirinda. Dukomeza kubashimira n'Imana, twemera kwibashimira. Ariko abateshutse bakajya mu biyobyabwenge ndetse n'inzoga zitaretse, kuko inzoga nayo twemera ko ari igisindisha. Iyo ikintu ari igisindisha numva kibaye ikiyobyabwenge, kuko kiba cyagutesheje iki rinye, kigutesha iki ubwenge. Aho ngaho rero tukababwira ngo hari amadini, hari n'amatorero amwe namwe, hari ukuntu abitwara, hari ukuntu atumva ibintu bimwe, ariko natwe tuzaza ku buryo bwo kwigisha ijambo ry'Imana mu rurimi. Turasoje cyane inshuti bakunzi b'ikiganiro cyacu, ikiganiro cyigisha ibyanditswe byera, cyinjira mu mpaka nyinshi zikunze kubaho, abantu bibaza byinshi ku bigendanye n'iminywere cyangwa se iminwe abanywa ibisindisha cyangwa se inzoga zisembuye, nk'uko twagitangiye mu nyigisho nziza. Abantu benshi batubwira yuko bakeneye kugira ubusesenguzi bwa gihanga, ariko tutagiye kure y'ijambo ry'Imana, tukabasha kwinjira mu ijambo ry'Imana kugira ngo twumve kandi turebe icyo Bibiliya yabivuzeho, hanyuma benshi bave mu rujijo, bave muri ambiguïté y'ibyo bibwira, cyangwa se abandi babashe gufata umurongo ukwiriye. Imana ishimwe rero cyane yuko twongeye kugaruka. Ni Pascal Dushimimana, mwarimu w'ijambo ry'Imana. Nk'uko nababwiye, reka kandi mbere yuko twinjira tubanze twiragize Imana mu kiganiro cy'inyigisho nk'izi ngizi kugira ngo ari ibashe kutuyobora. Mana, turagushimiye kuko uri mu ruhande rwacu, ari wowe wihagije mu buzima bwacu, kandi tugushimiye kuko uri urukundo. Tukunezerewe yuko ari wowe wararitse benshi kugira ngo bavemo abigisha, abandi babe abahanuzi, abandi babe ababwirizabutumwa, ndetse abandi babe abungeri. Kandi tukunezerewe yuko mu bigisha watoranyijemo abazima kugira ngo babashe kubiba ibyawe mu buryo bukwiriye. Uyu mwanya rero tuwushyize mu biganza byawe kugira ngo ineza yawe n'ukuboko kwawe gukomeye kongere kutugaragira, tubashe kubiba ibikwiriye,
kandi ntabwo ari twebwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro muri byose. Ndaha nagaragara ndi umugaragu wawe, ndi umukozi wawe, ninyenga cyane kugira ngo buri wese uteze amatwi kandi ureba abashe kumvamo ibyamugirira umumaro. Nuko urwaye karibu n'ikaze, ubwiza bwawe bane natwe, utubera umucyo nk'uko usanzwe utubera umucyo, byose kandi tubyambaje kubw'izina rya Yesu Kristo, amen. Nshuti rero bakunzi b'ijambo ry'Imana kandi bakunzi b'ikiganiro, iki ni ikiganiro mutegurirwa kandi mugezwaho ku masaha atandukanye, ariko ikiba gikuru nuko mubasha ko kumenya yuko ari ikiganiro tuba dusangiye. Nagaragara ndi umwigisha kandi namwe mwigishwa, ariko nanjye nemera ko ndi umwigishwa imbere yanyu kandi n'imbere y'amaso y'Imana, kuko ntago naba ndahangaha ngo numve yuko ari byo nabasha kubiba bidaturutse ku bushake bw'Imana. Ngewe nje hano kwihimbaza no kwimenyekanisha, cyangwa se ko numvikanisha yuko hari icyo ndicyo, ntacyo byabasha kuzamarira, nta nicyo byamarira abankurikira. Ubushize rero twari mu nyigisho, benshi bakunze bavuga bati eske kuko nibyo izi mpaka tujya zirakwiye cyangwa ntabwo zikwiye? Se ni byiza yuko umuntu yajya anywa inzoga akaba n'umukristo ushimwa n'Imana, cyangwa se birahabanye? Ibyo byose tukavuga tuti tugomba kwifashisha Bibiliya. Abandi hakaba uburyo bacurika, kuko ntabwo twemera ko bari mu murongo, bacurika ijambo ry'Imana bavuga ngo none se ngo hariya mu bukwe bw'Ikana ngo Yesu we ngo byagenze bite? Se buriya ngo ntabwo ngo yagaburiye abantu inzoga, ngo ntabwo ngo ari zo ngo yatuburiye mu gitangaza cyabaye? Twagiye tubabwira mu minsi ishize tuti ibi byose tuzongera tubyinjiremo, tumenye ukuri guhagaze hariya. Si nicyo cyonyine tugambiriye kugira ngo tuzakosore cyangwa se tuzabashe kwigana, n'ikigendanye n'icyo Paulo yandikiye Timoteyo, akamubwira ati ngo baravuga, bamwe bagiye bavuga ngo handitse ngo kubw'inda yakunaniye ngo ujye unywa gake, abandi bakavuga bati haranditse ngo kubwo uburwayi bwawe ujye unywa gake. Ariko nabwo tuzamenya impamvu kandi nibyo dutumbiriye kugira ngo twige uno munsi. Nanone tugarutse kuri ino tariki kugira ngo ijambo ry'Imana ribe rigwiriye, kuko dushaka yuko ijambo ry'Imana rigwira mu bantu rifite ubwenge bwose, nk'uko byanditse mu rwandiko Paulo yandikiye itorero ry'i Kolosayi mu bice byaho 3 umurongo wa 16. Ijambo ry'Imana ribe muri twe, haranditse ngo ijambo ry'Imana ribe muri mwe, ariko iyo mvuga ngo ribe muri mwe nanjye mba nishyiramo ribe muri twe, ahubwo rigwiriye rifite ubwenge bwose. Haranditse ngo muhugurane muri Zaburi mu bihimbano by'umwuka n'ibindi n'ibindi, ariko ijambo rikwiriye kuba rigwiriye muri twebwe. Mbibutse rero yuko tujya kwigirira muri iki cyigisho kugira ngo tubashe gukuramo izo mpaka n'inzitizi zigaragara kuri zo. Nagambiriye kugira ngo utazumva ibigendanye n'ibihiye, cyangwa se ibinyobwa bihiye, cyangwa se ibinyobwa bisindisha, cyangwa se ibisembuye, tudahereye mu isezerano rya kera kugira ngo turebe icyo Bibiliya bivuzeho. Niyo mpamvu navuze nti ese koko icyo Bibiliya bivuzeho abantu bagiha agaciro, kubera yuko narababwiye ngo tuzahera mu isezerano rya kera, tubanze twumve uwitwaga umunaziri yari iki, yari inde, yatoranywaga gute. Ni mu gitabo cyo Kubara ibice 6. Ubwo kuko nahasomye inshuro kenshi ntabwo nongera kuhasoma. Ibice 6 urahasanga amakuru y'ibigendanye n'uko umunaziri yagombaga kwitwara. Hanyuma nkababwira nti none se ko twabonye ko hari amategeko yamugengaga, nubwo umunaziri yabagaho ashobora kuba yaratoranyijwe n'Imana ku bwende bwayo, cyangwa se ku bushake bwayo, cyangwa se akaba yabaga yarabyihitiyemo muri shuwa yiwe, akavuga ati ariko ngewe niyeguriye gukora umurimo w'ubunaziri. Icyo ubunaziri rero uyu munsi nanabwiye ko atari cyo tugarukaho, ahubwo kuko nanabwiye ngo ese mu bihe byacu bya kino gihe twebwe turi iki, ngambiriye kugira ngo numvikanishe yuko iki gihe natwe twagombye kumenya yuko ubunaziri bwari buteguye mu isezerano rya kera bwari ubunaziri bufite icyo bushatse gushushanya mu isezerano rishya. Ni nayo mpamvu nabwiye ngo twibuke ko twabonye abanaziri mu isezerano rya kera, turongera tubona abanaziri mu isezerano rishya.
nko mu isezerano rya kera twabonye Samusoni kuko ariwe abantu benshi bazi, ariko nababwiye ko na Samuel yari umunaziri. Nkoresheje verset biblique nakoresheje kugira ngo buri wese abashe kumva icyo bishatse kuvuga. Hanyuma sabo gusa, kuko mu gitabo cy'umuhanuzi Amosi naberetse yuko harimo n'abandi banaziri Bibiliya itagaragaje amazina yabo, ariko aho tubisoma haratubwiye ngo Imana yagendereye umuhanuzi Amosi yandika agaragaza ibyerekeranye cyangwa se ahanura ubwoko bwa Isirayeli, abwira yuko habaye icyaha cyangwa se igisa n'ikitari cyiza mu maso y'Imana, yuko abanaziri nabo ndetse n'abahanuzi ngo ariko ngo abanaziri banyu ngo mwabuhiye iki? Inzoga. Cyari ikintu rero kitoroshye niba abanaziri bari barashotse inzoga. Cyari ikintu kitoroshye mu maso y'Imana kandi cyari kibujijwe, nk'uko nabwiye ngo wagenda ukareba mu gitabo cyo kubara ugahita ubona mu bice 6 ikigendanye n'uko kondisiyo z'abanaziri uko byagendaga. Twavuze byinshi rero kuri byo, tuvuga tuti ese ubunaziri bwatangiraga gute? Hari n'igihe byabaga ngombwa yuko umuntu asoza umurimo wa kinaziri, hari ibitambo yatambaga, twarabivuze ntago mbigarukaho. Uyu munsi nanabwiye ngo rero tugendeye ku isezerano rishya, iby'ubunaziri twari twabonye cyane cyane kuri Pawulo ugaragara nk'umunaziri, ariko basomyi ba Bibiliya bamwe batajya babasha kubibona neza, ariko akaba yamara yari umunaziri kandi wujuje byose, wujuje kondisiyo. Ndababwira nti uretse n'abo bantu tuvuga ubu buryo butandukanye, shuti bakunzi b'ijambo ry'Imana, mubanze mumenye yuko Yesu Kristo wenyine ari we munaziri wari utegerejwe, wari urindiriwe kuzaza guhagarara mu cyiciro cy'ubunaziri bwabaga bwarateguwe muri iriya myaka yose, mu madispensation arenga agera kuri 4 yari amaze guhita, agera kuri 5. Noneho ni ya gatandatu ariyo Kristo yajemo, ndetse dispensation navuga ngo ni igihe cya gatandatu. Icyo gihe cya gatandatu Kristo yajemo aricyo cyari igihe cy'ubuntu, cyangwa se dispensation nyine ya gatandatu, cyangwa se bamwe bavuga ngo ni igihe ndangagakiza, kandi koko ni nabyo byanditswe byaremwe bigaragaza ko ari igihe ndangagakiza. Icyo rero nicyo gihe cyari kirindiriwe, kandi ubwo uko tuzakomeza kwigana ijambo ry'Imana tuzamenya misiyo ya Kristo neza. Ari naho dukubita numva ngambirira kubwira benshi nkabwira ngo mujye mumenya icyo benshi bishingikiriza bigisha yuko ngo misiyo ya Kristo ngo atayigezeho. Nkabwira nti icyo ni ikinyoma, ni ikinyoma cyane, kuko misiyo ya Yesu yayigezeho. Icyamuzanye yaragisohoje. Ndetse nanababwiye ubushize nti mwitonde, kuko hari n'abantu bamwe batambutse ijambo ry'Imana bakaritambutsa neza, bamara kuritambutsa neza hanyuma bakaza gusoza bavuga ngo reka ngo mbareke ngo reka ngo nimucyure ibyo ngibyo, umutahane ibyo ngibyo, ngo ntabwo ari ngewe ngo uzabirangiza, ngo na Yesu yasize atabirangije. Ahita mvuga nti inyigisho zose uba wari umaze kwigisha ni nkaho ngiye nacisha mu ikaramu, kuko ni nkaho ibyo wari uvuze byose wari umaze kwigisha, ni nkaho witesheje agaciro. Ntabwo misiyo ya Yesu atayirangije. Kristo misiyo ye yarayirangije, kuko yakoze icyari cyamuzanye. Ibyo by'ubutambyi rero bw'abanaziri ndetse n'ubutambyi bw'abatambyi bakoraga mu isezerano rya kera, Yesu we yabibumbiye mu ijambo rimwe. Tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice 10 ku murongo wa 17, n'amagambo nabasomye bushize. Ndababwira nti haranditse ngo igituma data nkunda ngo nuko ntanga ubugingo bwanjye ngo mbusubirane. Igituma data nkunda nuko ntanga ubugingo bwanjye ngo musubirane. Ntawe ubunyaka, ahubwo butanga ku bushake bwanjye. Ni ijambo ry'Imana. Kasubire mumbe. Igituma data nkunda nuko ntanga ubugingo bwanjye ngo musubirane. Ntawe ubunyaka, ahubwo mbutanga ku bushake bwanjye. Icyo ni ijambo ry'Imana. Ni amagambo Yesu yivugiye. Ariko nkababwira nti uretse na Yesu natwe turi iki? Turi ingingo za bagenzi bacu, nk'uko tubibona mu rwandiko Pawulo yandikiye itorero ryo muri Efeso, cyangwa se Abefeso ibice bya 5 ku murongo 25. Bigaragara ko natwe turi ingingo za bagenzi bacu. Uze no gusanga amagambo ameze nk'ayo ngayo, yuko imikorere yacu twagombye kumenya yuko ibyo biri yavuze ngo mutambe ibitambo byanyu, mutambe ibiri yanyu nk'ibitambo bishimwa n'Uwiteka, nk'uko tubibona mu rwandiko rw'Abaroma. Ariko nanone ku bice 6 by'Abaroma, cyane cyane verse ya 11, mu bice 6 ku murongo wa 9 kugeza kuri 13, ariko cyane cyane ugasoma amagambo agaragara kuri verse cyangwa se ku murongo wa 11. Handitse ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Mana muri Yesu Kristo.
kuvuga ngo hari icyo bita gupfa ku byaha. Yesu Kristo yatanze umubiri wiwe akandi awutanga nta cyaha yakoze, kuko niwe gitambo cyari kiringiriye, kuko yari igitambo kitagira inenge. Mu gihe ibitambo bindi byatoranywaga mu isezerano rya kera byabaga bifite inenge, nabyo byasubizwagayo, ariko igitambo cyabaga kitagira inenge cyarinjiraga, ariko cyabaga kigize gute? Gihagarariye nyiri kukijyana. Nkababwira ngo mu ihema ry'ibonaniro, kuko ariho aho ubutambyi bwakorerwaga hagaragara cyane cyane ko ariho byanatangiriye. Iyo winjiye mu gitabo cyo kuva mu bice 25 uhita ubona yuko hanze, cyangwa nta nubwo narahita hanze, reka tuvuge ngo ku marembo y'ihema habaga abagabo babiri, abo twita mu gifaransa les portiers. Les portiers ni ababaga bashinzwe kurobanura ibitambo byinjira. Bivuga ngo rubanda giseseka bazanaga ibitambo byabo. Uzanye igitambo kikinjira we agasubirayo. Ariko uwo nguwo warobanuraga cyangwa le portier icyo yakoraga, yarobanuraga niba gifite inenge cyangwa niba kidafite inenge. Igifite inenge cyasubizwa nyiracyo yasubiranaga nayo nacyo, ariko ikidafite inenge kikinjira. Bishatse kuvuga ngo cyajyanaga gutunganyirizwa umurimo wa gitambye wose aho uva ukagera, harimo ibyo ukinjwa, harimo ibyo gufata amaraso yacyo akajyanwa hehe, akajyanwa kumishwa. Ibyo yenda tuzakomeza tubyigeho. Cyangwa se umubiri wundi usigaye ukajyanwa hehe, ku gicaniro cy'imbere mu rugo, kubera yuko n'imbere aho twita ahera tubibutsa yuko hari ikindi gicaniro, ariko cyo cyari igicaniro cyo kugira gute, cyo koserezwaho imibavu. Iyo mibavu byashushanyaga iki? Amasengesho. Hanyuma igicaniro cyo hanze cyari kiri mu isura ya Kristo, n'icyo mu nzu kikaba mu isura ya Kristo, kuko kosa imibavu biri mu ibanga ryo kugira gute, ryo kuzamura amasengesho. Hanyuma no hanze gutwika igitambo kigatwikirwa ku gicaniro cyo mu rugo, nta nubwo ari no hanze kuko hari mu rugo, kuko ni inzu yari ifite clôture. Hanyuma imbere ikagira igicaniro nyine aricyo twita mu gifaransa dukunze gusomamo tugasanga cyaritwaga hauteur de l'Holocauste. Hauteur de l'Holocauste. Ariko icy'imbere muri ya nzu cyo navuze ngo ahera gusa kikitwa hauteur de parfum, gishinzwe koserezwaho imibavu. Abazi gusoma basoma mu gitabo cya Luka igice cya mbere, barasoma inkuru za Zakariya, menye ko yari ari hariya mu gicaniro, yari ari ku gicaniro cye cyo kosereza imibavu, kira cyabaga ahera gusa. Naho icyumba kindi cyari gifatanye n'icyumba cyitwa ahera, birazwi ko abasomyi ba Bibiliya bajya bamenya yuko cyari ubwo ni icyumba cyangwa twakwita nko mu cyumba imbere, cyari igice cyitwa hahera cyangwa se ahera cyane. Usoma ibyo rero ajya byitondera, amenye ko byose byari bifite ubusobanuro butandukanye. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi nababwiye nti tudatinze noneho turinjira nk'uko twavuze iby'ubunaziri n'iby'ubutambyi, nababwiye nti noneho turinjira mu kigendanye n'icyo twita vin, cyangwa se nyine icyo kinyobwa cyangwa se inzoga n'iki. Ariko twibukiranye ko nk'igitangira iki kiganiro nababwiye ngo mumenye ko ijambo inzoga hano iwacu mu Rwanda rikoreshwa nk'ijambo ry'umuco, ntabwo rikoreshwa nk'ijambo benshi bashobora kubyitiranya bakavuga ngo inzoga nizisembuye gusa, ahubwo ijambo inzoga rikoreshwa nk'ijambo ry'umuco. Bishatse kuvuga ngo ushobora kujyana n'ibidasembuye ugiye gusaba umugeni runaka, ariko icyo gihe uzagenda avuga ko uzanye inzoga, kuko umukobwa asabishwa inzoga, ntabwo asabishwa imitobe nk'uko bamwe bajya babicurika. Oya, ni ijambo ry'umuco. Noneho se abantu babyumva, tugaruke. Vin ni iki? Dusesengura ijambo ry'Imana twinjira mu nyigisho nk'izi ngizi dukoresheje amaverisiyo atandukanye, cyangwa se uburyo bw'imyandikire y'ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye. Tukaba twabasha kwinjira no mu ndimi zindi, ngaho icy'Igifaransa, icy'Icyongereza, cyangwa se tukinjira no mu Giheburayo. Rimwe na rimwe tukinjira mu Kigiriki, ku mpamvu y'iko iyo twinjiye mu Giheburayo nuko isezerano rishya ryanditswe mu Kigiriki, hanyuma isezerano rya kera ari ryo Ancien Testament tukaribona ko ryari ryanditse mu Giheburayo. Iyo mvuze ngo ryari ryanditse ni ukuvuga ngo umwimerere w'inyandiko ni uko byari bimeze. Isezerano rishya ri mu Kigiriki, ururimi rw'Ikigiriki, hanyuma isezerano rya kera ni mu rurimi rw'Igiheburayo. Iyo tuvuze ngo vin ariyo cyangwa se Bibiliya yagiye igaragaza imikuti vino, tubona mu Giheburayo aho bakoresheje ijambo bita yayini.
mu gihe bura dusanga baragiye bakoresha ijambo bita yayini, tukaza tukabona hari n'aho bagiye bakoresha ijambo ngo shekari, ariko bishatse kuvuga yuko yo ari ikinyobwa kiri alcoolize, ni boisson alcoolize, cyangwa se iyo twita mu rundi rurimi abumva igifaransa cyane icyo twita ngo ni boisson forte. Boisson forte bishatse kuvuga ko ufite alcool, ariko iyo uvuze ngo vin ni ijambo iyo tuvuze ngo yayini ni ijambo muri nakwita muri en general cyangwa se muri rusange bivuga ngo vino, badasobanuye niba ari ifite alcool cyangwa se niba idafite alcool. Ariko twagera muri shekar tugasanga ari ijambo rivuga ngo ni boisson iri forte, ifite imbaraga mu buryo bwo kugira gute bwo kuba yasindisha. Hakaba naho tubona ijambo bita ngo ni tiros, c'est-à-dire bishatse kuvuga ngo ni vin nouveau cyangwa se vin doux. Ubwo mu yandi magambo mvuze ko ari vino idasembuye. Hari aho abandi bakoresha mu ndimi z'amahanga cyangwa se bagakoresha mu gifaransa, reka nkoresha mu gifaransa bakavuga ngo ni vin iri non fermenté. Iyo vin iri non fermenté bishatse kuvuga ko idasembuye. Bishatse kuvuga ngo ni c'est le vin sans danger pour la consommation. Ni vin sans danger pour la consommation. Iyo twinjiye mu gitabo cy'umuhanuzi Hoseya ibice byaho 4, usanga ubusobanuro bugaragara muri Bibiliya y'Igifaransa, wavuga ushatse kwinjira mu bintu bya logique avuga ati bura busobanuro ntabwo ari bwo. Reka tujye muri Bibiliya y'Igifaransa umurikize ijambo ko narikuyemo, aranditse ngo pour s'adonner à la prostitution ainsi qu'on veut. Alors le vin nouveau leur a fait perdre raison. Le vin nouveau wakumva ko ariyo yabatesheje iki? Le vin nouveau le vin nouveau leur a fait perdre la raison. Bivuga ngo ikigendanye na ve cyangwa se ikigendanye na vino, navuze ngo namagambo tugendamo twitonze. Ikigendanye na vino usanga mu by'ukuri yaragiye iringanizwa n'ibindi bintu, ikagereranywa n'ibindi bintu, kuko ubwo mu Kinyarwanda uraza gusanga muri Hoseya ibice 4 ku murongo wa 11 handitse ngo nibwo buraya. Urumva ko hajemo ikintu kitwa ikintu cy'uburaya. Vin cyangwa se vino ikaza mu buryo bw'uburaya. Abantu b'abahanga bazi ko ibyo biba byakoreshejwe nibyo twita metaphorique. Metaphorique ni uburyo bwo kuzimiza ugashaka kwitirira ikintu ikindi ushatse kugira icyo ushatse gusobanura. Bibiliya rero nayo hazamo ibintu bya metaphore cyane, hazamo ibintu byo kuzimiza, byo kutashaka gusobanura cyangwa se guhishura icyagambiriye kwigishwa cyangwa se icyagambiriye gusobanukirwa hariya hantu. Haranditse ngo kunywa divayi kuze n'iyihira byica umutima, ariko hakaba ngo nibwo buraya. Nibwo buraya. Kunywa divayi kuze n'iyihira byica umutima. Iyindi Bibiliya ubwo niba mvuze ngo nkoresheje indi Bibiliya, haba harimo gukoresha Bibiliya nubwo zaba zanditse mu Kinyarwanda ariko zifite uburyo zanditse mu buryo butandukanye. Bishatse kuvuga iki? Hari Bibiliya dukoresha muri Bibiliya yera, tugakoresha n'indi Bibiliya yitwa Bibiliya ijambo ry'Imana, tugakoresha na Bibiliya ntagatifu. Ugasanga ari ifite Ikinyarwanda cyagiye kigaragaza ibintu neza mu Kinyarwanda cyanya, akaba n'indi ifite Ikinyarwanda abakino gihe batapfa no kumva rimwe na rimwe. Ariyo mpamvu batubwira ngo nkabigisha mujye mugerageze mutusobanurire ibyo bintu. Kuko iyindi Bibiliya hahisa hatagaragayemo ngo nibwo buraya, ahubwo hahise handikwa ngo ubusambanyi na vino y'umuce. Urumva ko yavuze ngo na vino y'umuce, ntabwo urubyiruko bakino gihe bahita bumva vino y'umuce ari giki. Ngo na vino yihira ngo byica umutima, mu gihe handi handitse ngo kunywa divayi ikuze n'iyihira byica umutima. Niba Bibiliya ivuga ngo kunywa divayi ikuze n'iyihira, bishatse kuvuga yuko hari andi moko ya divayi atarayihira, cyangwa se hari andi moko ya divayi atarayumuce, hari vino itari y'umuce. Niyo mpamvu nakubwiye ngo urabyumva gute nuko urinjira mu cyo twavuze ngo hariyo bita vino, cyangwa se hari cyo twita urinjira muri izi ndimi icyo bita ngo ni vin nouveau cyangwa se iri no fermenté n'iyindi iri fermenté. Ni ijambo ry'Imana ariko dukwiriye kwinjiramo twitonze.
icyo nagambiriye kukubwira ni ukugira ngo wumve yuko hariho igihe uzajya usoma Bibiliya ukabona baragereranyije vino bagakora comparaison n'ibyo twise uburaya. Si nicyo cyonyine, hepfo tushobora kuzabona n'ikindi icyo vino yagiye igereranywa nacyo. Nakubwiye ngo aho nari mbanje kwibasira ni igendanye n'icyagaragaye muri Hoseya ibice byaho 4 ku murongo wa 11. Kandi nanone hari aho dusanga mu zindi ndimi icyo twita vin nouveau bidasobanura ko ari vin iri non fermenté. Nk'urugero, iyo dusomye ibyakozwe n'intumwa ibice 2 ku murongo wa 13, bita nirukanka amasome ibyakozwe n'intumwa ibice byaho 2 ku murongo wa 13 atubwira ngo iki? Ibyakozwe n'intumwa ibice byaho 2, tugende dusome ku murongo wa 13, tuhasanga amagambo yanditse avuga ngo ananditse ngo bose barumirwa, bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki? abandi barabanegura bati basinzihira. Nashatse kwasoma nitonze cyane, dusubiremo. Haranditse ngo bose barumirwa, bibayobeye barabazanya bati mbese ibi ni ibiki? Abandi barabanegura bati basinzihira. Iryo jambo ushaka kugira ngo twumve. Aha ni igihe hari ku munsi wa Pentecote, nkuko hejuru nyine utangira icyo gice cya 2 handitse ngo umunsi wa Pentecote usohoye, ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Hanyuma ibyabaye kuri Pentecote benshi barabizi, ari naho tunababwira tukabira ati mujye munamenya yuko ira Pentecote harimo benshi bagiye bafata ibintu nabe bakagira ngo ni wo munsi wa mbere wa Pentecote wari ubaye, kandi ahubwo ntago ari byo, kuko Pentecote cyari igihe cyagombaga kugera. Pentecote yo tuyinjiramo neza, twinjira mu gitabo cy'Abalewi mu bice bya 23, ndetse ni mu gitabo cyo Kuva tuyibonamo mu bice byaho 31, tubonamo Pentecote y'abakera cyangwa se Pentecote y'Abayahudi kuntu yategurwaga, uko Abisirayeli bateguraga Pentecote. Ariko biri mu ijambo rimwe, mu cyo nshatse kutayinjiramo cyane kuko niba ngombwa tuzayigishaho, ni kigendanye nuko Pentecote icyo gihe kwari ukuzana ibigendanye n'ishimwe, amashimwe, ariko agendeye, ubwo nivuga amashimwe umve ko ari n'amaturo, agendeye kuki ni Pentecote yari yategetswe n'Uwiteka mu bwoko bwa Isirayeli kugira ngo bajye bazana ibyo basabuye ku musaruro wa mbere. Bishatse kuvuga ngo ni umuganura bazaniraga Uwiteka kugira ngo bashe kuronka umugisha kandi bakanatamba n'ibitambo. Ariko bishatse kuvuga iki? Wari wishimwe rifatika kuko bari barakuwe kure, nibwo bwa mbere babaga bagezeho bahinga nabo imyaka yabo turutse ku byo biyejereje. Bati rero Uwiteka aravuga ati rero noneho ku munsi uyu nguyu mujye mutegura ibingibi, ariko ku byo mwejeje bwa mbere, hanyuma mubizane mu binture. Ibyo ngibyo dushobora kuzabyinjiramo, ari nacyo kigisho gikuru gihatse Pentecote, aho bamwe nyamabwira nti ntabwo Pentecote bivuga ko ari umunsi wo kuzuzura umwuka wera, kuko umwuka wera ntabwo tuzamutegeka ngo buri wese yuzure umwuka wera. Ikindi kandi tuzakomeza kwigisha no gusesengura, tusobanurira abantu kuzura umwuka wera niki, umuntu yuzura umwuka wera ryari, umwuka wera amaze iki, akora iki, umwuka wera atangira ryari, ese hari igihe arangira. Ibyo tuzabinjiramo kuko ntabwo ari cyo cyigisho turimo. Ariko nari nshatse kuvuga ngo ku munsi wa Pentecote wari umunsi w'umuganura, cyo bita fete de moisson, cyangwa se fete, umunsi mukuru wo kugira gute, umuganura, umunsi mukuru w'amasarura. Ubwo mu kindi Kinyarwanda bavuga ngo umunsi mukuru w'amasarura, cyangwa se umunsi mukuru w'umuganura w'ibyo basaruye. N'ibindi tuzabona aho byawuherekezaga, kuko ntago bicazwaga kuri Pentecote ku kintu kimwe gusa. Ibyo ngibyo niba ngombwa kutwigisha ku bigendanye na Pentecote, n'amagambo meza dukunda tuzabyinjiramo. Icyo nari mvuze ni cyangaha cyari cyabaye hari ya Yerusalemu, ku bari bicaye mu cyumba cyo hejuru, icyababayeho ngo kuko ngo bagiye kumva batunguwe n'umuriri,
kandi koko umunsi mukuru wa Pentekote wari usohoye kuri wa munsi wa 50, kuko Pentekote n'ubundi bivuga Pentecost bivuga 5 inshuro 10, bishatse kuvuga 5 gukuba 10 ukabyara 50, kandi koko ni umunsi wagombaga gusohora nyuma ya Pasika ku bwoko bwa Isirayeli. Uhereye baviriye hehe muri Egiputa bakabara umunsi wa 50 kuri iyo tariki, kuri Pasika yo muri Egiputa ukagera ku munsi wa 50, Imana yabategetse gukora Pentekote. Ariko yari Pentekote iza gushushanya nanone ishimwe cyangwa se umunezero w'icyo Kristo azakora nko gucungura abantu. Niyo mpamvu tubabwira ngo kuri Pentekote twagombye kubanza gusevinga mu mitima yacu cyangwa se kumva yuko ari ikigendanye n'ishimwe yuko Imana yadukuye muri Egiputa, ko yadukuye ahabi, ko yadukuye ahagoranye. Imana idufashe nabyo tuzabyinjiremo. None uyu munsi turi kubigendanye n'iki, n'ibi bisindisha cyangwa se ibihiye cyangwa se ibisembuye, aho tubonye yuko hariya kuri bariya bigishwa bari 120 nk'uko biriya bigaragaje ngo bicaye mu cyumba cyo hejuru barindiriye nk'uko umwami Kristo yari yarasize abibabwiye ngo muzategereze hariya, kandi ibyo bagiyeyo baharindiriye iminsi igera ku 10, kubera yuko Yesu yamaze iminsi igera kuri 40 inyuma yo kuzuka yiyereka abigishwa be nk'uko byari bisanzwe atari yapfa. Hanyuma umwami w'abami Kristo ku munsi wa 40 niho yagize gute muri iyo minsi yigisha abari yabigishwa bari barahawe isezerano ngo bazarindire hehe, ubwo ni intumwa nibyo byahawe isezerano. Ariko urumvikana ko tuvuze ngo intumwa n'abigishwa abari bari muri kiriya cyumba cyose bageraga ku 120 bose batunguwe n'umuriri, batungurwa n'umuriri. Umwuka wa Pentekote, umwuka wera abagenderera bundi bushya, abagenderera mu mikorere n'imikoranire tuzakomeza kwigaho, hanyuma ngo batungurwa n'umuriro. Ariko kuri icyo kuko hagaragaye ikimenyetso kidasanzwe cyo kuvuga mu rurimi cyangwa se kuvuga mu ndimi zitandukanye, abashyitsi bose bari hariya Yerusalemu ngo batunguwe nuko bumvishe buri wese yumva bavuga mu rurimi rw'iwabo, kandi bari bavuye mu bihugu bitandukanye. N'ahari wacu muri Afurika bari bahavuye muri za Ethiopia no muri za Egypt. Icyo kintu cyarabatunguye ngo nibwo bavuze rero ngo ngo ahubwo rero niyo mugambo twasomye ngo aba bantu bagize gute, basinzihira. Ariko ntabwo ariko byari bimeze. Ni hariya twasomye ku murongo wa 13. Ntabwo wari ikintu cya mbere kigaragara nuko kuri uriya munsi mu gihe uko periode igaragaza uko ibihe byari bimeze, ntabwo wari kubona ve iri no fermente, cyane cyane ko iri fermente wabona ariyo izari kuboneka cyane muri ayo mezi. Yari amezi y'amasarura, birumvikana y'amasarura, igihe cyo gusarura ibihingwa cyangwa se ibinyampeke, kuko n'ubundi bengaga mu binyampeke. Ariko mu by'ukuri byari bisa n'ibigoranye ku buryo wabona iriya ve ku buryo yagaragara, ariko icyo ntibakibanzeho. Ve iri fermente cyangwa se ihiye, ntabwo icyo ngicyo bakibanzeho, bahise bavuga ati ibyo byose basinzihira. Ariko nabwiye ngo ikigendanye n'icyagaragaye tubona mu byanditswe byera byakozwe n'intumwa ibice 2 ku murongo wa 13, ibice 2 ku murongo wa 13, turaza tugasangayo aho bavuze ngo bariya abo bantu basinzihira kubwo bariya bigishwa Yesu yasize abwiye ngo barindirire Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru ngo bazahabwa izindi mbaraga, kandi koko byarabaye. Niho nabwiye nti wari ku munsi wa Pentekote. Umunsi wa Pentekote wari usohoye, nari nababwiye ko umunsi wa Pentekote wari usohoye, ni umunsi wahozeho, ni umunsi wariho, wari umenyerewe mu bwoko bwa Isirayeli. Ni nayo mpamvu birivuga ngo umunsi wa Pentekote usohoye mu bice 2 ku murongo wa 1, usohoye bishatse kuvuga ngo wari uriho. Abenshi rero bo iyo binjira mu ijambo ry'Imana bagira ngo ntabwo wari umunsi wari uriho, bakagira ngo ahubwo Pentekote itangirira hariya. Ariko tukabwira hoya, ntabwo Pentekote itangirira hano mu byakozwe n'intumwa ibice 2. Hoya, ahubwo Pentekote tuyiragenda tukayisanga mu gitabo cyo Kuva mu bice byaho 31 tubonamo Pentekote. Hanyuma tutsinaho no mu barebe ibice 23 tubonamo Pentekote, n'ahandi no mu kubara tubonamo Pentekote. Ariko nkabwira ngo ujye ubanza umenye Pentekote bivuze iki, ko bivuze ibigendanye n'iki, bivuze n'ibigendanye n'amashimwe, cyangwa se ubundi Pentekote mu ijambo rivuga umunsi wa 50 uhereye igihe ubwoko bwa Isirayeli
babaze bahereye ubwoko bwa Isirayeli igihe bwaviriye muri Egiputa, cyangwa se igihe Pasika yo muri Egiputa, cyangwa se Pasika yo mu Misiri. Ubwo mvuga Pasika y'umwana w'intama wabazwe, amaraso agasigwa hehe? Ku nkomanizo z'imiryango no mu ruhamo rw'umuryango, kugira ngo umurimbuzi natambuka agire gute? Areke nareba ku kimenyetso cy'amaraso, hanyuma ntagire icyo akora, ahubwo ajye mu ngo zimeze gute? Zidafite ikimenyetso cy'amaraso. Ariya maraso yashushanyaga amaraso yande? Amaraso ya Kristo. Nubwo igihe kibe cyo kuza cyari kitaragera, ariko byari mu isura y'igicucu cy'ibyo Kristo yari kuzaza akazakora. Hanyuma rero ku munsi wa 50 Imana yaje kubwira Mose ibigendanye na Pentekote yuko bakwiriye kugira gute? Kujya batura, bagategura ibyo bejeje. Bishatse kuvuga ngo kuri Pentekote ni umunsi w'amashimwe, ni umunsi w'amashimwe, ariko agendanye nuko nko kuvuga ngo ubwoko bwa Isirayeli bwabaga mu gihugu kitari iwabo, batahafite gakondo. None aho bageze bafite gakondo, ibyo basaruye bwa mbere, umusaruro wa mbere, aricyo mu Kinyarwanda twita umuganura, uwo nguwo niwo bafataga bakajya gutura Uwiteka, hanyuma bakanatamba n'ibitambo, bakanakora n'ibindi dushobora kuzakomeza kwiga mu gihe tuzavuga ku bijyanye na Pentekote, ariko uyu munsi si cyo turiho. Noneho kuri Pentekote iyi tubona mu byanditswe byera cyangwa se mu isezerano rishya, yari isohoye, ni ukuvuga ngo n'ubundi byarakomeje, saha honyine tuzakomeza kubibona, yari ikomeje. Hanyuma rero aba bigishwa ngo bari mu cyumba cyo hejuru batungurwa n'umuriri, hanyuma ngo bavuga mu ndimi nshya. Hanyuma ngo abashyitsi bose bari baje Yerusalemu, ngo bose batungurwa no kumva buri wese yumva ururimi rwabo ruri kuvugwa n'abari baho ngaho mu cyumba cyo hejuru. Ariko abandi nabo ngo baravuga ngo mwasinze, ngo abantu bagize gute? Basinze hira. Naho tugeze turi kuvuga ngo ese koko iriya hira cyangwa se iriya nzoga imeze ukuntu iri fermente yabashaga kuboneka muri biriya bihe? Hari igihe abantu bahubuka, ariko tukanavuga nanone tuti abantu bagomba kwitonda, kubera yuko ibi bintu nubwo byavuze ngo oya bari abantu basinze hira, bitewe nuko bumvaga mu mitima yabo cyangwa se mu marangamutima yabo nta kindi kintu cyakora igitangaza nka kiriya. Bumvisha indimi zivugwa hariya ziwabo ho baturutse, ibintu bitangaza biri gukoreka. Petero yafashe amagambo arababwira, arabasobanurira, arababwira ati wowe ntabwo twasinze hira, ahubwo wa Yesu mwishe, niwe ukoze ibi ngibi mureba, wa wundi mwishe niwe ukoze ibi ngibi mureba. Iyo twinjiye mu Itangiriro igice cya 27 ku murongo wa 28, tuhabona uburyo Yakobo yahawe umugisha na se, kandi tugasanga hari abantu benshi bajya bitiranya ibyo basoma, bagashaka kumva yuko Imana hari yari iri mu murongo wo gushyigikira za vino zihiye, ibintu nk'ibyo. Kuko tuhasanga amagambo agaragara yuko uburyo Yakobo yahawe umugisha na se byerekana ko kugira ubutunzi bwinshi bw'imyaka, ubwo ndavuga imyaka y'ibihingwa, y'ibinyampeke na vino nyinshi, byari ikimenyetso cy'umugisha w'Imana. Ndetse ariho benshi bavuga bagaterana amagambo kuvuga ngo ngaho rero ngo sobanura ngo ukuntu, ubwo se ngo wabisobanura gute ngo ukuntu ngo Imana ngo yakwemera ko ngo umuntu ngo agira ngo umugisha ngo urimo na vino nyinshi, ngo ndetse ngo tukabona cyane cyane nko mu gitabo cyo kuva mu bice bya 29 turongera tukabona uburyo mu maturo yaturwaga Uwiteka hagaragaragamo na vino. Ariko utari wumva yuko vino irimo uburyo bubiri, byazakomeza bikagenda bigucanga. None se kubera iki nanone utongera ngo wibaze kubera iki tubona ko byari kizira ku batambyi kunywa vino? Icyo cyari kizira ku mutambyi kunywa vino, nubwo iyo twinjiramo neza muri Bibiliya dusanga kwari kunywa vino byaziraga mu mutambyi, ku mutambyi uhagaze mu butambyi, kuko tubona abatambyi iyo babaga bavuye mu wagitambyi baranywaga za vino zinahiye. Ariko inzoga zisindisha cyari kizira ku mutambyi kunywa vino. Ubwo kuba naziriho nirinze kubivuga kubera yuko tumaze igihe tubyiga tunabisesengura. Kandi Bibiliya ikatubwira ko turi abatambyi iby'ubwami. Ndetse ku munaziri mu gihe igihe cyose
yiwe cyangwa se umuhigo wiwe waba utari wararangira, ubu ndavuze ku gitabo cyo kubara ibice 6 ku murongo wa 3, ntabwo yashoboraga gukora kuri vino we, ndetse bwabaga ari ubuzima bwiwe bwose. Ni ikintu cyo kwitondera, kubera yuko ndi kubabwira ijambo rivuga ngo tumenye ese kuko twe turi abanaziri, ese Bibiliya ihamya yuko turi abatambyi? Ese turi abatambyi? Ese turi abanaziri? Uzajya ubona imirongo ya Bibiliya washaka kwishingikirizaho ukagira ngo hari ni imirongo iri kugushyigikira yuko kunywa vin ihiye cyangwa se kunywa vino ihiye ko ntacyo bitwaye. Oya, nyamara kandi uzabona muri Bibiliya yera na Bibiliya ntagatifu ubone nanone ahenshi aho byanditse ko kunywa inzoga ari kizira ku batambyi b'iby'ubwami bw'Imana no ku banaziri. Kuko mu isezerano rya kera handitse, reka winjiye nko muri Gifaransa handitse ngo le vin peut réjouir le cœur de l'homme. Ubwo ni Zaburi 104 ku murongo wa 15. Vin peut réjouir le cœur de l'homme. Wajya muri Yesaya 28 ku murongo wa 7 hakatubwira ngo ariko n'abayuda nabo ngo baradandabiranywa na vino igisindisha kirabayobeje. N'abayuda nabo kuki handitse ngo nabo? Nuko abayuda bagombaga kuba abatambyi b'iby'ubwami. Twinjira mu ijambo ry'Imana tukababwira ngo ubwoko bwa Isirayeli bwatoranyijwe gute? Bwatoranyijwe muri misiyo twita misiyo centripète. Bishatse kuvuga ngo ni misiyo aho bari bahagaze ari bandebereho, ni ikireberwaho. Ni ukuvuga ngo abantu, abanyamahanga, abandi batuye ibihugu byose, abatuye isi yose bagombaga kujya baza bakareberaho, bakarebera kuri Isirayeli bakamenya Imana. Mu gihe misiyo y'itorero ya kino gihe, kuko tuvuge ngo umuntu wumva ijambo ry'Imana ajya amenya ko Isirayeli niryo torero ryo mu isezerano rya kera. Hanyuma iki gihe turimo itorero ni wo mukumbi w'Imana watoranyijwe guhagararira Isirayeli mu gihe turimo. Umenye ko ntaho bitaniye. Noneho rero niba Bibiliya ivuga ngo ariko n'abayuda nabo baradandabiranywa na vino igisindisha kirabayobeje, Zaburi 104 uze gusoma Yesaya 28 ku murongo wa 7 urasanga bihu. Noneho hari umurongo abantu benshi bazi tubona muri Yoweri igice cya 1 ku murongo wa 5 handitse ngo nimukanguke mwabasinzi mwe. Mukanguke mwabasinzi mwe. Bitumye masoma kugira ngo tuzakomereze ku bigendanye no gusesengura aya magambo, hazamo ibintu bimeze nka za hypothèse cyangwa neteze na za thèse na za hypothèse. Bimwe bikaza bimeze nka lo contre, ibindi bikaza bimeze nka lo pour. Ese kuko nibyo nari mbizi yuko iki kintu cy'ikigisho kimeze gutya ari ikigisho gikomera benshi kandi gifitweho impaka nyinshi. Reka dusome muri Yoweri igice cya 1 ku murongo wa 5. Ni mu isezerano rya kera. Umuhanuzi Yoweri yabivuze bimeze bite? Ubuhanuzi bwa Yoweri buvuga gute kuri iki kintu? Cyane cyane ko hari imirongo abantu benshi bagiye bafata mu mutwe bakayishingikiriza cyangwa se bakagendera ku murongo umwe gusa bakumva ko ariho ubutsinzi bwabo buhagaze. Ariko tuvuga tuti bitondeye kuko ijambo ry'Imana ryose riruzuye kandi ni rimwe. Igice cya mbere Yoweri igice cya mbere ku murongo wa 5 atubwira ngo iki? Niho nari ntangiye mbwira ngo nimukanguke mwabasinzi mwe murire, namwe banywi b'inzoga mucuru mu burogo. Niyo nagarukira ahangaha. Nimukanguke mwabasinzi mwe murire, namwe banywi b'inzoga. Urumva ko hajemo abasinzi ariko hajemo n'abanywi b'inzoga, kandi wanyweye ntabwo bise bisobanura ko ari uwasinzi, ariko bombi bagiye mu gatebo kamwe. Nimukanguke mwabasinzi mwe.
namwe banywi b'inzoga, noneho ngo mucure umuborogo muririre vino iryoshye kuko muyiciweho mu kanwa kanyu. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Nimucure umuborogo murire kuko vino iryoshye kuko muyiciweho mu kanwa kanyu. Ndagarukira aha ngaha. Hari abasinzi, hari n'abanywi b'inzoga. Abantu babyumva gute? Tubona byinshi byo inzoga zagiye zikora. Iyo winjiye mu Itangiriro igice cyaho cya 9 ku murongo wa 20, tubona ibya Nowa. Nowa yararokotse mu nkuge, arokokana n'abahungu be 3, ubwo n'abakazana be 3. Ariko ngo kubera yuko ubuzima bwari bwongeye gutangira, ngo agira gutya ngo arahinga imyaka yeze ibinyampeke, ngo noneho ngo haza kuho kwenga inzoga, ngo arongera aranywa. Bigenda gute? Ngo arasinda, ngo bituma bigenda gute? Yambara ubusa. Uziko umuhungu we witwa Hamu niwe wabibonye bwa mbere. Uwitwa Shamu na Yafeti ntabwo babibonye bwa mbere, ariko Hamu yabibonye bwa mbere. Hamu abibonye ahita yiyamira, ajya kubwira bakuru be icyo ise uko byagenze. Bakuru be ngo bagira ubwenge, bo baragenda ngo bagenza imigongo, bashyira se umwambaro abasha kwambara. Nitangira ibice 9. Ubusinzi bwa Nowa. Niba ubusinzi bushobora gutuma umuntu yambara ubusa, kandi nta nubwo tubibona kuri kiriya gihe, n'ubu uyu munsi turabibona. Ndagira ngo abantu babashe kumva ibibi inzoga zikoresha. Inzoga zikoresha ibyiza cyangwa zikoresha ibibi. Noneho nko twasomye muri Yoweri ko handitse ngo nimukanguke mwabasinzi mwe, ngo namwe banywi b'inzoga. Urumva atari abantu b'uburyo bubiri, ni abantu b'uburyo bubiri. Icyo rero wagombye kugitsinda, ukamenya ko icyo Bibiliya ivuga ni iki. Ivuga ku basinzi n'abanywi b'inzoga. Hari n'ahandi tuzabona, ariko icyo ngambiriye kugira ngo, kuko turi kwiga kuri vino n'imikorere yayo, twebwe twemera ko niba twemera yuko turi abatambyi b'iby'ubwami, abatambyi babujijwe kugira gute? Mutambe imibiri yanyu. Imibiri ikoreshwa gute? Hari aho tubona Bibiliya yagaragaje inzoga, yabishyize muri ka general itiriwe isobanura, igaragaza inzoga ikaze, ariko ntiyakoresha uburyo bwa maraya nk'uko mu kanya nabibabwiye, ahubwo ikoresha mu buryo bwa Babiloni. Bishatse kuvuga ngo hari icyo bita kwishyira hejuru. Kwishyira hejuru no kwigarura isi yose. Uburyo Bibiliya yagaragaje, urabisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya bice byaho 51 ku murongo wa 7. Uhita ubona uburyo Bibiliya yagaragaje inzoga nk'ikishyize hejuru. Icyo bita, hari icyo twita idolatry, ikintu cyitwa kubangikanya Imana n'Imana nyamana, hakazamo kwambaza ibigirwamana byinshi. No kuvuga ngo Babuloni yishyize hejuru, igereranwa na ki? Igereranwa na vino nayo, kandi vino imeze gute? Ikaze, igisindisha gikaze. Ariko ibi ngibi kubera ko tuzakomeza kubyigaho kugira ngo tuzabifatire umwanzuro, buri wese azageraho tujye tunavugana, duhamagara, batwandikire, tuvuge ngo ibi ngibi duhereye kuri ibi ngibi. Twebwe turi kugendera ku ijambo ry'Imana. Wasanga hari n'ibindi abandi bashobora kuzishingikirizaho bakagenderaho. Tuzagaragaza, dukomeze kwerekana icyo abakino gihe bakwiriye gukora, uko bakwiriye kwitwara. Ni ijambo ry'Imana, kandi iki cyigisho twagiteguye duhereye ku bibazo isi yahuye nabyo bya Covid, aho abari bararetse ibintu bimwe harimo n'izi nzoga bazijanditsemo, bazinjiramo cyane ku buryo bukaze, ku buryo bukomeye. Ntabwo tuvuga ko ari bose, ariko basigaye ari intwari bakabasha gukomeza kubyirinda. Dukomeza kubashimira n'Imana, twemera kwibashimira. Ariko abateshutse bakajya mu biyobyabwenge ndetse n'inzoga zitaretse, kuko inzoga nayo twemera ko ari igisindisha. Iyo ikintu ari igisindisha, numva kibaye ikiyobyabwenge, kuko kiba cyagutesheje iki? Rinye, kigutesha iki? Ubwenge. Aho ngaho rero twabwira ngo hari amadini, hari n'amatorero amwe namwe, hari ukuntu abitwara, hari ukuntu atumva ibintu bimwe, ariko natwe tuzaza ku buryo bwo kwigisha ijambo ry'Imana mu buryo. Murakoze cyane, reka tubashimire, kandi tuzakomeza kwiga kuri izi nyigisho kuzageza ubwo n'ikisoza tuzategura izindi zizaba zihagije ku bintu byinshi cyane. Dukunda kwibanda ku bintu byinshi tugendeye kuri Bibiliya, kubera iki impaka mu ijambo ry'Imana
zikunda kubaho kubifatira umwanzuro bikanga, ariko kandi tukabwira ngo umuhanuzi Simiyoni we yaravuze ngo akimara kwakira umukiza yaravuze ngo uyu nguyu ashyiriweho kugira ngo benshi bagwe abandi babyuke, kandi azaba ikimenyetso kigirwa impaka. Imana idufashe cyane, murakoze cyane. Mwari kumwe na Pascal Dushimimana, ni umukozi w'Imana mu buryo bwo kwigisha ijambo ry'Imana, kandi tuzakomeza kubana. Imana ikomeze kuduhana umugisha. Murakoze.